Yesu ashimwe mwiriwe neza dushimiye Imana ku munsi wacu wa kabiri w'amasengesho ayo twatangiye ejo tuvuga ku mpamvu ki dukwiriye kwikoreza uyu mwaka Imana yacu ngo izabane natwe ndibwira yuko ubizi ko twatangiye ejo ndibwira ko uri kumwe natwe muri aya masengesho yo kwikoreza uwiteka urugendo rwacu ngo azarusohoza amahoro nk'uko Zaburi 37 itubwira. Uyu ni umunsi wacu rero mukuri wa kabiri ubuho twatangiye gusenga no kwiyiriza ubusa kuba bishoboye kugira ngo Imana igendane natwe kuko tutazi imbere uko hasa icyo tuzi nuko bizakunda. Reka rero dusenga Imana kugira ngo ubane natwe muri aya masengesho usobanukirwe icyo Imana ishaka kandi nawe uyibwire ibyo uyikeneyeho. Mana Data, mu izina rya Yesu Kristo ndagushima, ndakwereka umuntu wese uri muri aya masengesho, umuntu wese ufite ku mutima kwikoreza urugendo rwe wowe Uwiteka kugira ngo umwaka urangira azavuga ati Uwiteka yabanye nanjye ndamushima. Mana mu ijambo ngiye kuvuga ubane nanjye mwami, ubane n'untega amatwi, ubane n'imiryango, ubane n'abantu abari kure n'abari hafi, ubavugishe muri aya masengesho Mana, batega amatwi ijambo ubahe kumva niki kirimo kijyanye nabo bakwiriye gusengera. Ndakwizeye umwuka wera abana nanjye mu izina rya Yesu, amen. Imana yacu ishimwe. Amasengesho uyu munsi turahagarara mu ijambo rya Ezira ibice byaho n'umunani, umurongo waho guhera kuri 21 nkagera kuri 23 nkasoma na 31 dufatanye. Biyiriza ubusa ku mugezi ahava, maze ntegekera kwiyiriza ubusa aho ngaho kuri uwo mugezi ahava kugira ngo twicishe bugufi imbere y'Imana yacu ngo tuyiyoboze inzira idutunganiye twebwe n'abana bacu bato n'ibintu byacu byose. Kuko nagize isoni zo gusaba umwami umutwe w'ingabo z'abasirikare n'iza bagenda ku mafarashi ngo badutabare ku babisha bacu bari mu nzira, kuko twari twavuganye n'umwami tuti amaboko y'Imana yacu ari ku bayishaka bose ngo abagirire neza, ariko imbaraga zayo n'uburakari bwayo birwanya abayireka bose. Nuko twiyiriza ubusa dusaba Imana yacu tuyinginga kandi nayo yemera kutwumvira. Niki kitubwira ko yabumviye? Ezira agera i Yerusalemu, rwa rugendo rurarangira. Bukeye ku munsi wa 12 w'ukwezi kwa mbere duhaguruka ku mugezi ahava tujya i Yerusalemu, kandi ukuboko kw'Imana yacu kuba kuri twe, idukiza amaboko y'ababisha n'abaduciriye ibico mu nzira. Tugeze i Yerusalemu tuhasibira 3. Imana yacu ishimwe cyane. Niki twumvise kuri Ezira? Ezira afasha urugendo. Ezira yatumwe n'Imana. Mu byibuke Ezira ntabwo yijyanye. Ezira ari ku muhamagaro, ari ku murimo w'Imana. Ndagira ngo nkwibutse uru rugendo rwa Ezira rwatangiye kuva ku mwami Dariyo. Umwami Dariyo aza kumwemerera atanga n'inzandiko zivuga ngo aho azanyura ngo ibihugu byo hakurya ngo bazamuhe imfashanyo, bazamuhe ibyangombwa byose ngo kugira ngo akore uyu murimo mwiza w'Imana. Ese wari uzi ko haje kubaho ababisha koko bashakaga kurwanya uyu murimo mwiza wa Ezira? Aha hantu mbasomeye ubezira ariho arakora uyu murimo, ariko ari ku wundi mwami, ari munsi y'ubuyobozi bw'undi mwami witwa Asuwerusi. Inzandiko z'uwa mbere nizo zaherekejwe ku wa kabiri zitumezira nta wumukora mu nkokora, bitumezira abasha gukora umurimo w'Imana. Kuki iki ngiki nacyo nkikubwira? Ndagira ngo ngushishikarize ngo uyu mwaka uzabe mu by'Imana yavuze. Mukundwa, twakijijwe kugira ngo dukore iby'Imana ishaka. Turabe Imana yaremye turemera imirimo myiza iyo yiteguriye kuva kera muri Yesu Kristo ngo tuyigenderemo. Ndagira ngo utangarize iyo uri ku bintu Imana yavuze, iyo uri ku murimo Imana yavuze,
iyo wagiye mu mujyi Imana yavuze, iyo uri mu gihugu Imana yavuze, iyo uri ku murimo Imana yavuze, ntabwo mvuga uwo mu rusengero gusa, murabizi twarabyize dukorera Imana hirya no hino. Iyo mu rugo rwa uriho witwara nk'uko Imana yavuze, Imana irinda ibyo yakuvuzeho. Icyo cyumve. Muri uyu mwaka uzatinye kuba mu bintu Imana itavuze. Kandi naho mvugira aho, niba hari ibintu wishyizemo Imana itabivuze bivemo. Kuko Imana irinda ibyo yavuze. Iyi Imana yari inzezira itegeka n'abakomeye bakajya bamuha support kubera ko Imana itegeka abami n'abakomeye. Iyari Imana yavuze ndizere ko byumvise juba mu bintu Imana iza kukubona ikavuga ngo ndagushyigikiye kubera iki uretse no kuvuga ngo yabonye support y'abami bategetse yuko bagomba gufasha Ezra ndagira ngo uzabisome ubibone mu gice cya 8 cya 7 cya 10 uzabirebe Imana yategekaga bari abami ngo nibatanga amategeko kubera ubutware bwabo ngo Ezra ahabwe ibikenewe ngo kugira ngo bagende bubakire Imana yabo ngo bajye basengera umwami n'abahungu birumva ariko nampeshe yukwezira yabiprofisemo nawe ndakwifuriza ngo muri uyu mwaka jyuba mu bintu Imana yavuze kuki icya kabiri ugiye gusengera Ezra yarazi neza yuko abamatari bo bazamurengera haleluya abakomeye sibo bazamurengera abo yishingikijeho sibo bazamurengera Ezra yarazi neza ko akaboko keza kuwiteka cyangwa presence y'Imana kubaho kw'Imana ni kugendana nabo Imana izaba ubuhungiro bwabo Imana izaba umuvugizi wabo Imana izarwanya ababisha babo we yarabize wowe urabize inshuti yanjye urabizi kw'Imana irengera abari mu byo yavuze ababisha bawe bazaba ababisha bayo nibyo yaraza ati twanze gusubira inyuma kwaka renfort twanze kwaka imbaraga twanze kwaka ubutabazi ku mwami kandi twamubwiye ngo dufite imana yesashimwe wiringiye bande wowe wiringiye abakomeye wiringiye amagara n'amafurashi mwene data vana masaho iringira uwiteka imana yawe imana izategeka abakomeye n'aboroheje imana izakurinda Ezra yarazi ku imana izamurinda kwanze gusubira ibwami nyamari ubwami bamuhaye ibintu imbaraga zaba razizi ariko hari ibintu yarazi ko bikorwa n'Imana ati nanze gusubira inyuma kuko twari tuziko amaso y'Uwiteka ari kuba ari kumwe nawe kubagendana nawe ngo abatabare abakiza ababisha babo ngo ariko abarwanya Uwiteka igitsure kiba kiri kuri bo ese wowe urabizi waba wowe ubizi ibyo bintu iyo uri ku bintu by'Imana iyo uri mu murongo w'Imana jyurwana gusuba mu murongo w'Imana wirebere ngo irabe inshuti zawe irabe umwanzi w'abanzi bawe ababisha bawe kuko Ezra yarazi ko ababisha bazaba mwene data nubwo turi mu masengesho ntiturabijijisha ngo dutekereze ko uyu mwaka tutahura n'ibibazo twarabibonye ejo ariko ibikurwanya ibizakurwanya bizaba birwanya Uwiteka ibizagukoraniraho bizaba bikoranira ku Uwiteka reka uyu mwaka ube imboni y'ijisho ry'Uwiteka ibigukoraho bibe bikoze ku mboni y'ijisho ry'Uwiteka ujye umera nka Yehoshafati ubone Uwiteka aza kugutabara Yesu ashimwe Ezra n'iryo banga yari afite Yesu ahabwa icyubahiro tubonye rero ku murongo wa 31 bagezeyo ngo kandi koko Uwiteka yabanye nabo mu rugendo bicishe bugufi bamusaba kugendana nawe abana nabo abumwanzi wabanzi baba abakiza arwanya ababisha ababisha kubaho babayeho mu izina rya Yesu Kristo ibizarwanya umuryango wawe ibirwanya bawe ibirwanya ibyawe ngo basenga bashyiraga muri kavaringi y'Imana ngo ibyabo n'abana babo ibaze nawe ibizakurwanya bizabe birwanya Uwiteka abari kusenga uyu munsi mu izina rya Yesu bizabe bityo ikizagukoraniraho cyose kizabe gikoranira ku Uwiteka azahaguruke abe ukuburanira Yesu ashimwe uze gusenga gutyo mwene data umva ikindi cyiza rero Ezra yakoze muzi ko amasengesho ye ngo kwicisha bugufi ni ukuvuga iki kwicisha bugufi si ukwikigira umuberanya kwihwereza ntuvuguraho waragowe reka guca bugufi mu mvugo ya Bibiliya bivuga gushyira Imana hejuru ushobora guca bugufi unavuga rwose ushobora guca bugufi ukora ushobora kuba uciye bugufi kandi rwose
abantu bakubona hirya no hino ariko nyamara mu mutima uciye bugufi icyubahite kugiha Imana guca bugufi no gushaka Imana ukavuga ngo Imana ni yibiza Imana ni iri hejuru kuko abicishije bugufi umva ikindi Imana yabakoreye iyo tugeze ku gice cya 10 Imana yabagiriye neza uzi uko Ezra yarashoreye abantu atazi ko bari mu ibyaha yarashoreye abantu buzuye ibyaha byangwa n'Uwiteka ibihe ngo bari barivanze n'amahanga bashaka abanyamahanga kazi barivanga babyara abana bavanga vanze ubwezira we araho hano habari aziko ajyanye abantu ibintu babikemuye abantu baraza baramubwira batari ko hari ibibazo biri muri twe Ezra kibyumva ngo ararira arasenga ashishimura imyenda aravuga ati ibi bintu nishyano none turapfuye dushobora dute wa mana we gukora ibintu bibi wanga ari byo watubujije kuva kera kandi ari nabyo byatumye tuwa deporte tukagiye babironi mwene data sinzi niba ubyumva ibaze uyu munsi ukaba wirotruva uri mu bintu zi neza ku Imana yanga uyu munsi ukaba warivanze n'imikorere n'ingeso n'imico uzi neza ko kuva kera Imana yanga muri Bibiliya ukaba ubizi Imana ikubabarire Imana ikubabarire ibintu uzi neza ngo Imana irabyanga ndabizi kwivanga n'aba banyamahanga Imana irabyanga gukora iyi mikorere nkora Imana irayanga uyu mwifato ngira Imana irawanga ukaba ubizi hagara rubanzo bisabira imbabazi Ezira yarijijwe no kuvuga ati ibi si byo byatumye tujye babironi uwiteka dutera umugongo none biri muri twe uwiteka kwa gusenga amasengesho ahishura ibihishwe bitamenyekana amasengesho atuma ububi bukurimo buzamuka bukajya habona Imana ikabujije amasengesho atuma itsinda uyoboye ibibi byaho bigaragara amasengesho atuma umuryango wawe ibiwuhiga ubibona amasengesho atuma ibi bihiga igihugu tubimenya amasengesho atuma ibyari bihishwe bijya habona kandi nibizamuka nukavuza induru Imana igigaragaza ububi ibibi igira ngo ibisenye Imana igira ikigaragaza ibibi byari hagati muri bo mwene data ndakwigisha niki abantu bajya babona ibintu bibi ahantu bari cyangwa mu byo bakavuza induru ngo turashize no hari ibintu Imana igaragaza ibishaka iti mwagendaga ariko ni mwari muzi ko muri mwe habibi irabigaragaza Ezra senga arahaguruka abwira abakuru ati nimureke tugira icyo tubikoraho nkunda Imana ikora ku mitima yabo havamo abagabo bavuga bati nibyo twaracumuye twakoze na mwene data ndakwifuriza ngo ujye uca bugufi imbere y'Imana wemere ibyo wacumuye ndakwifuriza ngo iwawe mu muryango mu byo ukora aho ukora ujye uca bugufi wemere ibintu byakozwe nabi aho kumara iminsi 30 uburana ujye uca bugufi uvuga utari kwibimenyetsa ubundi bibigaragazara ubu si izimbuto ntizigaragara ubizimbuto n'iz'Imana ubyemere baca bugufi umva gusenga icyo bimara ndagusabira nisabira guca bugufi bizagaragaza ibyacu bitari byiza baravuga ati twakoze nabi barasenga bemera guca bugufi ijambo ry'Imana rirambwira ngo icumi umurongo wa mbere ngo nuko Ezra umutwe uravuga ngo Abisirayeli bongera kwitandukanya n'abanyamahanga nuko Ezra gisenga yatura kandi arira n'amarira yikubise hasi imbere y'inzu y'Imana iteraniro rinini cyane rivuye mu Bisirayeli abagabo n'abagore n'abana babo bateraniraho yarari aho ngaho kandi abantu bariraga cyane nabo maze Shekaniya mwene Uriya umwe muri Benelamu abwiriza ati twacumuye ku mana yacu dushaka abagore b'abanyamahanga kazi bo mu mahanga yo mu bihugu ariko noneho muri ibyo haracyariho ibyiringiro by'uko Abisirayeli bakira nuko rero none dusezerana isezerano n'Imana yacu yuko dusenda abagore bose n'abana babyaye dukurikije inama ya databuja niyabahindira imishyitsi itegeko ry'Imana yacu kandi bigenzwe nk'uko amategeko ategeka byuka Ezra we kuko ari ibyawe kandi turi kumwe nawe ntutinye ubikore Ezra arabaduka bakora isezerano n'Imana ndarangije murumva abantu bacira bugufi Imana ukuntu bihana vuba mwene data ndagusabira muri uyu mwaka ntuzabure zisite Imana
ni gutunga urutoki ngo ibyo urimo si byiza ni kubwira ngo impamvu wabuze amahoro ni ibintu winjije mu buzima bwawe bitari byiza ni kubwira ngo impamvu utsinzwa hanaha ikakwereka impamvu uzace bugufu byemere kuko Imana ntikomera amashyi kibi uzace bugufi aba bantu baciye bugufi baremera bamaze kwemera ntuzabwemera ibyaha ngo nurangize gukomereza ukuri ngo yo ndatsinzwe n'ukuri ndababaye nuko nguko abana b'Imana tujya tuba ndababaye Imana narakosheje Imana uko nukwicuza kwicuza kutihana ntacyo kumaze kwihana nukugira umwifato wahindutse ni wihana Imana ikubwiye ngo wavanze n'abanyamahanga Imana nikubwiye ngo ari vanze Imana nikubwiye ngo ari byo winjije kwihana kwawe bizagaragarira mu mwifato umwifato wabaye uwuhe bahise basenda abagore bazanye birukana abana babo bene data ko biruhije bivuga iki nukuvuga ngo iki cyaha cyazanye n'umusaruro wacyo birahindutse ubiteye umugongo ese urabyemera uremera ko hari ibintu winjije mu buzima bwawe bikabyara bikuzukuruza Ese uremera guhindukira uyu munsi wa mbere twihana aba bantu bafashe ingamba barihana ku mugaragaro ntukajye imbere y'Imana utize yuko iza kuvundurura ibintu bitari biri byo ndayemereye izitubwire imikorere itabaho imyubakire itari yo ibintu bitari byo kugira ngo nyine igendane natwe Yesu aduhana umugisha barabikoze barabitunganya bene data nawe ndagusaba ngo uyisuzume uyu munsi wa mbere uvuga uti Imana ko ngusaba ngo tugendane bizagenda bite uhindure uhindukire tujye gusenga Imana ngo haracyari ibyiringiro twaracumuye ariko haracyariho ibyiringiro ko twakira haracyari ibyiringiro ko wakira Imana igiye kugendana nawe Imana igiye kugaragaza ibintu bitari byiza ariko Imana igiye guteza imbere n'ibyiza byawe Imana igiye gukomeza ibyiza byawe Imana igiye kubaka ibyiza byubakiye kuri yo Imana igiye kugukingurira imiryango y'ibindi byiza yes ibyo nabyo bizaba ariko ikibi kijye kiva mu nzira umukristo akuraho iteka ikibi imitekerereze ipfuye imivugire ipfuye imikorere ipfuye ibyo byose witegure kubikura mu nzira Mana data mu izina rya Yesu Kristo ngushimiye uyu munsi uduhishuriye urugendo rwa Ezira waramushyigikiye pe urangije umwemerera yuko wihagije kuba umwanzi w'abanzi be kandi warabikoze ariko ntiwagarukiye aho ntabwo uri Imana gusa yo kuba umwanzi w'abanzi bacu twibera uko dushaka uri Imana ivangura ibibi uri Imana ikura ibishimwa mu bigawa mu buzima bwacu ndasenga ngo bikore mwene data mu miryango yacu winjiremo mu buzima bwacu winjiremo mu buhereza bwacu injiramo mu madepartement ya Omega winjiremo mwami abayobozi ubabwira ibikwiye mu gihugu winjiremo mu matorero winjiremo mwami ibyo udashima bigaragare ibyo ushima bikuzwe kubwo icyubahiro cy'izina ryawe byo bityo senze nizeye bana no gusenga wese uduhe umugisha kuri uyu munsi mu izina rya Yesu amen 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 ibihe byiza amasengesho meza kuri mwe mwese Amen.